amazina yanjye nitwa Ingabire Habiba. Impamvu magaza hano nuko narenze ku mategeko ya COVID. Kuko njye maze iminsi ndwaye ntabwo narinzi updates, numvaga ko hari fete zikemewe z'abantu bake. Twari bake cyane, twari abantu 8 nimba atari 9 nimba ntibeshye. Njyewe n'undi umwe twari dufite COVID test. Nshiza ko nagiye muri fete ntazi neza yuko fete zemewe, ntabwo bizongera. Ubutumwa byasigira n'abandi bose nuko dukwiye gukurikiza amabwiriza abayobozi bacu batubwira kandi tukirinda kugwa mu ikosa. Ndi hano kubwo kurenga ku mabwiriza cyangwa se zimwe mu ngamba za coronavirus 19. Bo ndibaza mu buryo burambuye abenshi mwarabyanditse cyangwa se murabizi, ariko wenda muri details nkeya ni baby shower yabereye mu rugo iwanjye. Actually ni surprise bakoreye muyango yo kugira ngo twitegure nyine ya baby shower nkuko mubyumva. So ndumva muri make ni ibyo ngibyo byabaye, hanyuma turenga ku mabwiriza, abantu baza mu rugo ari benshi. Yani muri iyo sens ndicuza kuba ndi imbere yanyu nambaye amapingu ntangaye message nkingi, ntabwo ari ikintu cyiza. Kandi nakabaye wenda ntangaye ndi positive message nko kugira ngo afande atubwire ko twananiranye turenga ku mabwiriza, hari bamwe batabonetse. So urumva ko ni ikintu kibi ntagagombye kuba ngaragaramo. Nk'uko yabivuze harabura abo batatu nyine, urebye ni batatu, numva twari 8 ariko harimo abo mu rugo abo twabanaga. So abaje bava hanze ndumva ari 5 ahari nimba atari 6. Ubutumwa nabo cya mbere ni ugusaba imbabazi ku nzego zishinzwe umutekano ko twagaragaje isura itari nziza. Actually harimo no kubananiza kugira ngo bajye gushaka abantu. So ku bakunzi bo bambabarire nyine, bakomeze bankunde. Ya Imana nayo ikomeze ishyiremo imigisha mu bindi wenda biri imbere. Umuntu navanga ntibyabura kugira ngo ufate 5 jours uri muri prison umere gutya, then utange indi shusho hanze. Moraruma uko biri kose hari ikigabanuka, ariko umuntu aba agomba kuhita yegura umutwe nyine agashaka kugira ngo arebe uko azongera gutanga message nziza no kongera kwereka abantu ko yahindutse. Ndi hano nka nyiri urugo boss. Ibintu byabereye iwanjye actually nawe urabyumva, ibintu bibereye iwawe niyo waba udahari urumva ko watanze permission kugira ngo bibeho. Burya iyo ufite inshuti ni nk'umuryango, nimba abantu bashobora kuba baplaningira ibintu iwawe ni nk'uko muba musanzwe mugendererana ukabaha karibu, hari igihe bashobora kuza bagasanga udahari bakiyakira. So ni muri iyo sense ibintu byose bishobora kuba byategurwa udahari. Njye na wamfashe njye narijyanye kuko action njye ntacyo nishinjaga. Fandi yarampamagaye kuko numvaga ko ntacyo nishinja. So nagiye directly naboneranye nawe kuwa gatatu, yampamagaye 6:00 n'igice nari mugezeho kugira ngo nkureho ibyo bintu byose. So nta muntu ugeze amfata njyewe. Bishe amabwiriza yo kwirinda COVID-19 bakora ibirori byo mu rugo, biza kugaragara ku mbuga nkoranyambaga n'amavideo cyangwa se no mu mashusho ko nyine bishe amabwiriza. Turabafata, polisi irabafata, kugeza ubu bari abantu 8 niyo makuru dufite. Ahangaha murabona ko hari 5, hari 3 bakomeje kwihisha. Ariko icyo twavuga ni uko iyo wemeje kwica amabwiriza ukica amategeko uba wiyemeje, nta mpamvu yo kwihisha polisi cyangwa yo gutinya ko polisi igufata, kubera ko nibyo wahisemo. Kuko ubizi neza ko polisi ari urwego rushinzwe kugenzura icya mbere iyohereza ry'amabwiriza, ariko rushinzwe no kubungabunga umutekano w'abantu ndetse no kubahiriza amategeko. Ibyo rero aba bantu batatu batari baboneka turabaza amazina yabo, tuzi aho batuye. Kuhihisha cyangwa se no kwihisha ahandi ntabwo bibakuraho amakosa bakoze. Twabagira inama y'uko baza bakajya kuri polisi bakisobanura,
hanyuma bagakomeza kwirinda kubahiriza amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo. Buriya ntabwo ari ubukwe, biriya byitwa ibirori byo mu rugo kandi ntabwo byemewe. Ubukwe bugira uko butegurwa, bugira uko bikora, n'amabwiriza arabisobanura. Ariko niba babyibuka cyangwa nawe mubyibuka, ibirori byo mu ngo ntabwo byemewe. Nibarekere kwitwaza umubare, kubera yuko na video twabonye cyangwa se nabo bazi ubwabo irabigaragaza. Ngira ngo mwabyumvise, bamwe baturuka Kabuga, abandi Gikondo, abandi kuri 12, abandi Nyamirambo, bakagenda bakajya guhura nyine kugira ngo bagire bakore ibyo birori. Ntabwo byemewe rero. Ngira ngo korohereza ibikorwa bimwe cyangwa na serivisi zimwe ntabwo bivuze ko bigomba gushuka abantu bakarenzaho ku buryo bagwa mu makosa bakica amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ahubwo bakwiye kuba bakora ibyemewe, bakirinda ibitemewe, kugira ngo n'ubutaha ibyemezo nibifatwa bishobore kuba byadohorera n'izindi serivisi zitari zakomorerwa. Cyangwa se niba ubukwe ari abantu 50 nk'uko mu mabwiriza bivugwa, bashobore kuba wenda babijana, cyangwa wenda bazavuge bati n'ibero byo mu ngo biremewe, kubera iki se igihe kizagira byemerwe nk'uko byari byemewe mbere y'iki cyorezo cya COVID-19. Ntekereza rero yuko abantu bakwiye kumva ko bafite inshingano cyane cyane zo kwirinda kino cyorezo, ariko no kugira uruhare kukirinda no kurinda abandi, ku buryo ibintu byose bifunzwe cyangwa serivisi zose zifunzwe cyangwa ibikorwa byose bifunzwe byafungurwa bakabikora bisanzuye. Aje kano kanya kuko nawe yari yabuze. N'ubu na babandi baje none hanga batatu babuze twabakira kuko baba bizanye. Icyo tuvuga rero nuko bakwiye kwizana polisi tanabashakishije. Nta nyoroshya cyayo kwirinda COVID sijya yoroshya. Tubifatanye namwe itangazamakuru mubivuge, izi nkuru mukuye kuri abantu Habiba cyangwa na Kimenyi ubutumwa babahaye. Mutuye mu midugudu, mutuye mu tugari, mutuye mu mirenge, mutuye mu turere, mu mujyi wa Kigali, cyangwa se n'ibitangazamakuru byanyu bigera mu ntara, ubwo butumwa busakare ko nta muntu n'umwe wemerewe ukwiye kwica amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo. Uwo bizamenyekana ako kanya azafatirwa mu cyuho, cyangwa se bikamenyekana nyuma azakurikiranwa afatwa. Ntekereza ko bakwiye kubera urugero abandi. Ubwo niba ari icyamamare, bagenzi be bazi ko ari icyamamare, akwiye kuba intangarugero mu byamamare cyangwa se n'abakunzi be cyangwa abafana be. Ibyo rero gutanga ubutumwa ntabwo ari igihano. Icya kabiri kumwerekana si igihano, ariko ni ukugira ngo n'abandi bose babirebereho. Icyo nacyo mujye mukimenya. Ndagira ngo rero tuvuge yuko inshingano zacu twese, reka dufatanye nk'abanyarwanda n'itangazamakuru ubutumwa tubigeze kure, ariko abantu nibirinde kwica amabwiriza yo kwirinda. Urubyiruko twagiye dukora gahunda nyinshi zirureba, haba mu bijyanye n'ibiganiro kuri radio na televiziyo, ku mbuga nkoranyambaga, ndetse twigeze no kugena gahunda yihariye yo kubasanga aho bakunze kuba bari, ku mbuga zitandukanye, haba kuri Instagram, haba kuri Clubhouse, ngira ngo murabyibuka. N'ubu turabiteganya, turakomeza kubashishikariza yuko bagomba kwirinda kino cyorezo, bakakirinda n'abandi.